Arambwira ati ejo agiye guhaguruka Nairobi, amatora yararangiye, nzaguha amakuru neza. Atari ko icyo umenya cyo ni umukinnyi w'Umunyakenya uvuye i Burayi. N'uje muri Rayon. Umunyakenya. Ararize cyane, avuze ati yemeye amakuru Eme yakuye. Abareba aramuhitana ejo. Ati yemeye amakuru yashyize yakuye. intoki ebyiri atejo. Arambwira ati yemeye amakuru arayazi. Ni Umunyakenya. Ati eme yapfuye kumenya ko ari umukinnyi wo muri Kenya, ati n'ibindi ndabibabwira arabizi. Ahise akupa aragenda. Arayobye. Uwo ni umuwinga, undi umwe se, undi umwe Eme. Umwataka. Uwo bavuze ni umuwinga wundi cyo ku Umwataka ruhande we rundi nta utari urwa makuru, Onana. nta makuru mufiteho. Undi akaba ari umwataka. Umwataka we nta makuru mufiteho adasanzwe, ariko Ni ibyo. igihari, ngewe uko babimbwiye, amakuru mfite ni uko uwo muwinga Rayon izabasha kumusinyira. Atangira. Nationale ya Kenya ifitemo ibitego 3 mu mikino 29. Video ngiyi, ariko Ishyireho. afite imoso mwa bantu. Ye. Afite imoso. Rayon Sport nimwinanirwa. Ni umuwinga wakinnye mu Bugereki mu ikipe bita Egaleo. Shyiraho video turebe. Ibintu ko Abareba muze murebe iyo musonga. bisoje. None se Regis arashakisha umushakashatsi. Akari we. Niba atari wenyine bireke batunyuma. We shyiraho. Regis Karakaye akaba perezida. Oya, reka. We shyira, abareba muze murebe umukinnyi wanyu. Bituyobya. Abare uyu mukinnyi ngo birenda kurangira avuye i Burayi. Shyiraho video ye, reka nsome aga CV ke gato. Izina buryihoreye. Yitwa Izina buryihoreye. Izina Wa yarivuze. Ajyaho video turebe. Regis yarivuze. Oya, reka turivuge. Ariko si we. Niba atari wenyine twihorere, tuvuge Reka ibyo ngibyo. twivugire, niba atari we uguma n'uwawe. Yitwa Paul Were, Paul Were Oko. Paul Were Oko. Ariko afite CV nini, Mana nyagasani. Ye, Magnifique, wandikira video mbaye ndebe imoso. Banze ndebe imoso nimba Imoso ari iteye ubwoba. Hano ritadi ntarangara nawe baramutwara, atubabarire. Magnifique, mbabarira unshyire Turi video. abanyamakuru twe turara ijoro dushaka amakuru. Si wa Magnifique, mugani shyira umuntu ndebe atayatangaje imoso. ejo abandi bakayavuga. Sinakubwiraga. Abafana Bari batubabarire. biteguye. Mubahuruza. Ukiniye mu Bugereki rwose muri Kaloni. Mu Bugereki. Aho ndemeye iyo numvise iyo CV. Atahora yobye rwose, uri umunyamakuru ntabwo uri umufana. Regis afite CV. CV arayifite nini ndetse cyane. Uvuze? Ihangane. Gute? Reka tutange amakuru. Ariko ritadi nihangane akora Rayon ikintu, erega ni Sport. ikintu ni ikintu Ritadi hano bareba nawe bagomba niho guhita mwubahira. Njye nahagera uyu ndebera. Video yamaze kuhagera tayari. Dore Video ubwo yanjye wakuye nubwo- ubwo uri kuwuzanye n'uw'imoso. Cyane. Eme. Reba imoso. Oya, oya, Murebe imoso. Rompara ni umunyeshuri. Imoso ye ni urwembe. Rompara ni umunyeshuri. Imoso itabaho. Reba imoso, reba imoso. Rompara ni Dore assist. Reba. Rompara ni academy. Andemeye. Rompara nta mupira azi. Rompara Uyu n'imoso munyakenya azi umupira. imvune zari zarishe. Rompara rega burya Yamaye. harimo n'ibintu bya Kaze Cedric byo kuvuga ngo urabona ngo arakinaho muri Rayon Abareyo season muramubona cyangwa? ngo akomereze muri Yanga. Huh? Abareyo muramubona cyangwa? Abareyo muramubona cyangwa? Ariko ikintu bagomba gukora, bagire vuba bahite bamusinyisha. Nibyo rero nabwiye abantu bo muri Rayon Sport. Kigali nayo ntikakorwa ko mbise koresha kumo bafite Umurundi ukina kuri wing, bafite uno mugabo. Aya ntabwo AS Kigali. Bafite uwo wundi bagiye kuzana. Ntabwo AS Bafite ba Sefu. Ntabwo AS Kigali yamugura. Afite Yani imoso passe. y'ubwoba. Reba. Uyu ni we. Reba uburyo Turayiye. aba yagiye. Aya Rayon Sport ntabwo yaguriye umukinnyi. Nyanyagira, nyanyagira, dore centre hariya, nahita nkwica hariya. Imoso ye iteye ubwoba, ni urwembe. Nawe nibamubatwara nyine ubwo turaba Oya, nta muntu turababona. umutwara, ndetse nduri bumujyane. Imboga mu menyo. Umva. Wowe Kiyovu ihanganye no kugira ngo Umva. Abedi nawe ukwi basinye birangire, cyangwa se Okwi asinye, Abedi agaruke. Reje. AS Kigali. Muri Kenya. Isi nyandikira. Arambwira, dore ngiyo muri Kenya. Arambwira ati Mwandikira aka Paul kandi ntabwo ayifite. Paul Wera. Rayon Sport nta kabaraga ifite, Gor Mahia iramushaka. Gor Mahia ntabwo iramushakira iki, ko kipe zo muri Kenya ziri banned, zitemerewe gusohoka? Nubwo mumaze kureba kuri Ati tombora Gor ntabwo iramushaka. Dore umuntu wo muri Kenya, nimero sinamuzi. Oya, Gor impamvu kuvuga ngo iramushaka yiyoba, kuko ubwo za Gor, amakipe yo muri Kenya, FIFA yarabahannye, ntabwo ari no nta nubwo ari butombore uyu munsi. Urumva? Tombora mu nimuziki iza kuba saa Ariko cyane 10. mu gitwara igikombe cya shampiyona. Njyewe Gor Mahia nibanza itegereze Raila Odinga Ariko atsinda azi amatora umupira wenda we, perezida wa shakira kuko arayifana Burayi. byatari. We ntabwo ashaka Yakinnye i gukina, Burayi. ntabwo ashaka gukina muri Kenya. Cengo hari Reka Kenya banza ubyumve, Karenzi. Icengo hari abamaze Shampiyona ya Kenya barayihannye. Magnifique asubiza ako kantu wowe. Ariko se reka nkubwire reji. Magnifique asubiza ako kantu. Baza Aime, nta kintu mubwiye, sibyo? Nakweretse iki? Nyeretse. Nakweretse nde twavuganye? Ubwino yabukuye we muri Gor uyu nguyu. Nakweretse nde? Ni umwe mu bayobozi ba Gor Mahia. Ni umuntu wampaye détails zose. No muri Gor ni uwo Mahia. muri Gor Mahia. Magnifique, subizamo iryo cengo ryamishe abakinnyi nka batanu. Kandi Kubera yambwiraga ko bo batagifite gahunda, Subiza amaye. umukinnyi agomba kujya muri Rayon. Ubwo rero Rayon keretse Oya. niyirangaraho. Nanjye nakubwiye kare. Wa muntu wambwiye, sinavuga ko yakinnye i Burayi, sinasohotse hanze ampamagaye, ambwiye ati ibyo bintu abikuye, ati ko bizwi n'abantu batatu. Yambwiye ati uyu nguyu Rayon Sport 90%. Byasa naho byamaze kurangira. Guhaguruka uyu munsi nuko habaye amatora, azahaguruka Nairobi ejo. Ariko afite imoso. Uteye ubwoba mu rwenya. Abantu Niko. Hano bari kugushimira ngo urakoze cyane. Kare wowe rekana umukinnyi. Ndagambanye. Cenga. We nta bugambanyi buri. Cenga. Ngo urakoze cyane. Abantu baganiriye n'umuntu, niba se bashobora kuganira n'umuntu bakumva ko ibyo bavuze bitemewe, atabyumvise koko. Ariko Kiyovu Sport nayo- Umukinnyi uvuye i Burayi ubu barumva aribo bamuzi bonyine, bo nibashapuke bagure umukinnyi bave mu Paul Wera. ibyo. Barari babisoje kandi. Ariko icyiza Azumupira. Niba 20,000 Reba cengo hariya Karenzi. Icyiza Magnifique, barasubiriza inyuma, si inyuma gatoya, uriya mukinnyi uzi umupira agucenga gusanga. Uriya Si inyuma yaguye. gatoya. Urakuze urebe action, si inyuma gato, ndebe iyo action wari ukuyeho, acenze abakinnyi batatu bose baryamisha hasi. Mbega imoso, mbega imoso, mbega imoso aho ngaho. Bashake n'umwata. Aho ngaho. Oya, mwataka. Oya, ntabwo ari aho. Aho ngaho yambaye imyenda y'icyatsi, ikipe yambaye imyenda y'icyatsi. Mwe baro. Paul Were Oko. Aho ngaho menya kugeraho. Rayon Sport irahashye. Rayon Sport irahashye. Rompara ni na underground. Muve kuri Rompara. Rompara baragaye n'umusaza. Najyana n'ubwo siporo bwe. Rompara nabonaga ashaje. Buriya reka nkubwire, aba Banyakenya n'Abagande babaho neza. Rwose. Yakwemerera ati jyewe ndaje, abaje. Abaje. Ariko Niyo ibintu niyo mpamvu uyu nguyu byanze bikunze rero keretse yinaniwe ku byo bavuganye, ariko ntiyapfa gusinya hanze. Eme, Rompara nabonaga anashaje. Nta mupira ziro mpara. Rompara arabuze nawe. Mpara. Ariko Ubu ko mwabirangiye kare. Ubaye Kigali birarangiye ngo Ryambo ngo tubarize mutuhamagare. Ngo Diambo ngo muduhamagarire. Ryambo ntabwo amuzi. Iki ni iki? Uyu ni umunyaburayi kandi Ryambo ni umuroko. Icyakora cyo umuntu wakasara n'umbwiye ko avuye i Burayi ndayamanitse. Urumva yasinye mu yagiye mu Bugereki, ariko COVID ituma ahagarara akigerayo. Naho ubundi ni umwe mu Iyi moso ni nk'iya Ruvumbo. Iyi moso ni nk'iya Ruvumbo. Karindiro n'ejo. Afite agaseve, tuzajya muri détails ze neza rero yamaze kumuzana kugira ngo Uhaguruke kanakombe mbyihoreye. Reka kumukabiriza cyane kandi Kanakombe mbyihoreye. Ari ntanyita umuswa, ni bihuha. umuswa, ni umuswa watagira n'ikipe igenda Eme, ndebe kuba kazahaguruka ejo mutanyita bihuha. Excel bihuha. Mutegereze ejo rwose bakamuheba. Nguwo. Ariko reba bamaze Uwo kumvikana bita Afrika yayishyiraho. Wayihoreye. Karenzi. Pasiporo ye. Pasiporo. Nayireka. Isigaye. Ukuboko. Ndamubonye ahubwo. Magnifique. Umutaramu. Magnifique. Na 20 na 21. Ariko ngo umuntu bita 22 yari mu ikipe yitwa Diavolist FC. Urumva Axel, umuntu bita hari ingingo yaravuze ati uyu ni muwinga najyaga muhora ndota gutoza. Kare n'uyu se? Oya, aha rero Cyane. noneho N'uyu kare? nahita Yego. Yego. Ni nugu. Ko mbona ari ijigo. Cyane, ni Magnifique. ijigo. Mushyireho ko mbona ari ijigo. Zino amakipe abiri yo mu Bugereki, iyitwa Diavaritsi FC ndetse ndetse ko mu ikipe na y'igihugu tutamuzimo. Ariko si umuntu uhagurukira mu 20 kuri saison imwe ugira ngo aba ari Kandi umukinnyi. nabwo yari yabanje kuvuga ko Umukinnyi woroshye. Ariko azakina Atanga ejo. rwose. Bambi azaza ejo uwo nguwo Paul Wey. Ariko Kina mu Bugereki mu cyiciro cya gatatu, azaza ejo nibwo azagera hano i Kigali. Niko numvise bavuga. Umushahara ntarawemera ariko. Oya, ariko ejo azaza. Icyatanga- Kandi Umushahara abakinnyi ntibabeshya. Barumvikanye. Hari ikintu Karenzi yavuze: abakinnyi b'Abagande n'Abanyakenya ntibabeshya, ntibagambana. Ni Abazayirwa? ibintu bibiri mufite mu ikipe: mutsindirwa hamwe nk'ikipe, mugatsindira hamwe. Abazayirwa. Abazayirwa bo ni ikindi, ni urundi rwego. Ngira ngo rero abibonye. Uwitwa Ntuza bimeze bite? Iyo ni pasiporo yiwe. Umwe wamusanze yitwa nde? Yitwa Rurihoshi. Eritiye Rurihoshi. Ese aracyarimo? Aracyari. Yakinnye muri iyi yitwa Diavarisiti, atsinda ibitego 14 mu mikino 12, atanga assist 5, ajya Ega Leo si ikipe mu cyiciro cya gatatu mu Bugereki niyo abamo kuva 2020 kugeza uyu munsi. Pae Agaleo yo muri mu Bugereki, imikino 12, assist 5, igitego kimwe. Yeah. National imaze gukina imikino 29, yinjije bitatu, ikipe ya Kenya. Ifite caps 19. Yeah. Turimo kugenda tugana ku musozi, ariko mubyibuke wagira inkuru ya nyuma na nyuma iguruka. Ubwo se calendrier tuyishyize? Calendrier. Calendrier kuvuga journée ya mbere. ku munsi w'ejo. Bidasaza ko ihari. Tuzayigarukaho ku munsi Ariko w'ejo. abantu bakubitiye mu ivi Kiyovu niho natunguriwe, amakipe atanu y'amakeba ahe akurikirana Ariko hamwe utegura kariya rimwe kantu n'ingufu 100%. Kariya kantu Karenzi tuzagasesengura ku munsi w'ejo. Ari ukuvuga ngo ikipe ya Rayon Sports izakina match, ikipe bakinnye ihita ikurikira guhera kuri journée ya kabiri kugeza ku ya 11. Urumva ni imikino hafi igera ku 10. Umunsi wa mbere. Izajya ikina. Ubwo se ni avantage yandi ari Rayon na APR? Nimba numva ari avantage uri buze gukina nyuma, uzi impamvu? Ni ukuvuga ngo ukina ngo aya makipe yandi ajya gukina Rayon Sports yakaniye nk'uko ajya gukina APR yakaniye. Ni ukuvuga ngo ugiye, ushobora kujya gukina match ya wakaniye ku buryo bukomeye, iyi match ukazayikina Oya. Warageje. Harimo icyumweru. Oya. Harimo icyumweru, oya. Shampiyona ni shampiyona, buri match Apana izakomeye. kuregeza. Inapanze neza ino shampiyona, ariko Njyewe ndumva ahubwo avantage. Ibyo ni sawa. Ukina nyuma. Hano bavuga ngo uko mwahuye phase niko muzahura phase retour. Ukina mbere niwe Hari aho ufite nemeye. niwe ufite avantage. Ukina mbere reka. Kuko Harimo icyumweru. Oya, gutakaza kabiri. So mugani ikipe kwemera gutsindwa inshuro ebyiri. Urumva, ni ukuvuga ngo Rayon tuvuge ikinye na Musanze, itsinze Musanze, Musanze rero ihita ikurikizaho APR. Uwo mutoza wemera gutakaza amanota 6 kuri match ebyiri biba bigoye.